Twifuje kuganira namwe uyu munsi ahanini tugamije ku kuganira kuri gahunda ziri imbere za APR cyane cyane match dufite muri weekend urugendo dufite mu byumweru bibiri shampiyona y'u Rwanda aho tuyigeze twa twifuje ko twaganira general muri iyo bibazo muri ibyo myiteguro kuri urwo rwego navuga ko iri hamwe mbiyere yuko sofa muri amezi abiri n'igice dukinye match eshanu dutakajemo imwe ya Rayon Sports tunganya na Gatiga izindi sofa murabona ko twazitsinze ibyo rero bikaba ari ibintu navuga yuko mu gihe cy'amezi abiri ushobora kuba wabigeraho biradufasha guhera mu kubaka timu n'uko abantu bagenda bamenyerana ari n'abafana twabonera gushimira cyane murabona ko kuri stade bagerageje kugaruka ari benshi bishoboka n'ubu dukora ibishoboka byose rero ko abafana twahora tubafite kuri stade buzuye ntabwo iragera ku rwego dushaka dufite gap nk'uko Paris Saint Germain ifite gap nk'uko Arsenal ifite gap abantu bose bahora muri gap kuko nta na rimwe kuri vision wowe uragirayo noneho wakubitiraho n'izi match cyane cyane iri muri weekend arimo mu matageti yacu arimo mu ntego zacu zaba ari akarusho ku byo APR isanzwe ikora mu gihe utarabigeraho rero ubu uvuga ko ntaho uragera ku ruhande rero rwa komite turababwira ko ntaho turagera ariko twifuza kugera heza hashoboka so far mu ntego twihaye navuga ni coupe de coupe buriya yaraducitse iyo yari intego shampiyona yo ibyo ni intego ya APR urumva intego ya APR sinzi ibindi bijyanye n'abafunzwe official statement ya ekipe bora kubafunga ni official statement rero sindi official statement barafunzwe ahubwo njya mbona mubiturusha kubamenya kubimenya ko that's an official statement ekipe ntabwo ikunda ibi n'ibi numva deba yabaye cyane cyane iwanyu yuko ubuyobozi bwa APR butigeze bubafunga biriya biri wrong ubuyobozi bwa APR se kute butabafunze njyewe ntabwo nabafunze ariko nemeranya impamvu bakwiye gufunga ko naje usanga bafunze so na official statement ya mbere nuko bafunzwe kandi icyo bazira nabise mukize kuturusha benshi muri twebwe ibindi twareka ubutabera bugakora akazi kabo numva kuri ibyo babarega ABCD perezida wa repubulika yavuze bijyanye n'ibintu by'amarozi bijyanye n'ibintu ahanini numvise ari ibyo nibyo numva hari ibindi numva nyuma ngo ibyo kurya simbizi pesa nta investigation igeze mbikora ubwo ni byawe fisha kuko byavuzwe nanjye abatoza bose bafite kontra y'umwaka kuri renewable upon assessment ya performance kumeze ariko performance buri mutoza ntabwo uri ushyiraho defete ya ekipe gusa ekipe nsite management n'abariya bose ibizaba ku cyumweru ndimo abakoca barimo turumvikana ushobora gukora performance appraisal ugakora analyse ya performance nyuma y'umwaka avuga ati impamvu izi n'izi nubwo wenda atageze muri group stage cyangwa se hari ibikombe kimwe atabonye ngo mpagarise kontra yiwe ntabwo byaba ari byo murakoze twese ubu turi mu rwego rw'ubujurire niyo mutetse twaramutsinze yarajuriye twe ntabwo twajuriye ko twari twamutsinze yarajuriye Jaber yaje kubona offer muri Algeri arabidusabye turabimwemerera ni kimwe n'abandi bose bagiye barimo n'abandi seti barimo na kedi umuntu wese amahirwe yabona kujya hanze kuko turamufasirita pe kandi nta mananiza twashyiriyeho tubafasirita n'uburyo
twarangizanye nabo neza nakintu kuko umupira kenshi na kenshi arigiye mu wamwe baza investment dukora ese ingana ingana n'ibyo twinjiza kenshi n'ibyo twagomba kwinjiza tugize amahirwe Jabera kagenda akagira amahirwe bikagenda neza hari ari the whole family nyuma yiwe yemeze neza bose basa nkaho bamaze kubona ama equipe ako twakoze twaboroheje bishoboka byose turebe nka bari umuntu wacu w'abanyarwanda turebe ko ari isamerwa akina yakina akagaruka akagaruka aza muri nationale aza afashe n'ubwo kwegwe yaza gufasha umuryango we hariye ko muzi ko abanyarwanda twese dufite ama family ari elargi abantu benshi hari cyo twaba twungutse ni exposure yo muri Algeria umunyarwanda so ari ibintu byinshi rero twe dushira mu gaciro twareba tukareba icyo twakora so nuko Jaber yagiye ariko twaramufashije cyane kuko agenda mukura ari kumwe nayo yabwiza kumwifuriza ishanihirwe aho agiye twebwe ntabwo twabikoze na makosa ariko personally njye twarabiganiriye nari nabimwifurije